hari abantu masha Allah mu minsi 10 ya nyuma ya Ramadhani kumubwira ngo araryama ageze mu gitondo ibyo ntago bishoboka, akaba uwo mwitozo awukoze wenda nk'imyaka 20 atajya bireka, ko hari n'abarengeje ubwo mvuze bikeya. Hari nk'umuntu w'umusaza ufite imyaka 70 kandi kuva ari umwana agikura ari umusore imyaka 15 20, iyo minsi ya Lailatul Qadri ndavuga ya majoro 10 yisoza ukwezi kwa Ramadan akaba atajya yapfusha ubusa mu buzima bwe. Icyo umuntu yakwibaza, iryo joro rya Lailatul Qadr Imana irivugamo yuko ari ijoro rihambaye, ijoro rifite ibyiza ryuje imigisha idasanzwe, ijoro ry'umwihariko. Imana iravuga iti ese niki cyakubwira iryo joro rihambaye, iryo joro ry'umwihariko, iryo joro ridasanzwe Allah yahishiyemo Qur'an. Imana iravuga iti Lailatul Qadri khayrun min alf shahr. Imana iravuga iti iryo joro rifite ibyiza biruta amezi igihumbi, biruta amezi igihumbi. Ibyo ngibyo bisobanuye iki rero? Kuko hari igihe umuntu abyumva gutyo gusa ariko ntiyinjire ngo asobanukirwe neza icyo bishaka kuvuga. Kuba iryo joro rifite ibyiza biruta amezi igihumbi bisobanuye iki? Hanyuma ikindi cya kabiri twakwibaza mu rwego rwo kurushaho gusobanukirwa neza agaciro k'iryo joro, amezi igihumbi hari igihe tuyavuga gutyo gusa igihumbi ariko ntitubare mu myaka ngo twumve ngo bingana iki. Imana rero ivuga ngo iri joro rifite ibyiza biruta iby'amezi igihumbi, bisobanuye ko bishatse kuvuga ko uramutse uhuje n'iryo joro uri gukoramo igikorwa cyiza icyo ari cyo cyose, uramutse uhuje n'iryo joro uri gukoramo igikorwa cyiza icyo ari cyo cyose muri aya mezi igihumbi, bisobanuye yuko ubwo ubugikoze ubona ibyiza biruta ibyo ukoze icyo gikorwa mu mezi igihumbi. Amezi igihumbi bavandimwe b'Abayisilamu angana n'imyaka 83 n'amezi 4 arengaho. Reka dutange urugero. Umuntu aramutse ahuje na Lailatul Qadr igasanga ukayikoramo igikorwa, urugero qiyamul layl, tahajjud, cyangwa se gutanga sadaqa, cyangwa se igikorwa uri gusoma Qur'an, cyangwa se uri gusingiza Imana, ibikorwa bitandukanye umuntu yakora bimwegereza Imana. Ubwo nukuvuga ngo uramutse uhuje n'iryo joro ugakoramo icyo gikorwa, wahita wandikirwa ingororano zacyo, ukabona ibihembo biruta ibyo umuntu ukoze ya qiyamul layl, cyangwa utanze ya sadaqa, cyangwa usomye Qur'an, cyangwa ukora gusingiza Imana, wahita uhembwa ukagororerwa imbere y'Imana biruta ibyo umuntu bikoze mu gihe cy'amezi igihumbi. Nicyo bisobanura. Hanyuma amezi igihumbi ni imyaka 83 n'amezi 4. Ni ukuvuga ngo uramutse uhuje na Lailatul Qadr uri gusara tahajjud cyangwa usoma Qur'ani, wahita wandikirwa ithawabu n'ingororano n'imigisha by'umuntu ukoze icyo gikorwa kuruta. Nta nubwo Imana yavuze ngo birangana, Imana yavuze ngo birarenze, ntabwo tuzaho bigarukira. Bitangiriye aho, ariko aho bigarukira ntabwo tuhazi. Imana yakoresheje ngo ni khayrun min alf shahr. Ubona ingororano ziruta iby'amezi igihumbi. Amezi igihumbi n'imyaka 83 n'amezi 4 nkuko twabivuze. Bavandimwe b'Abayisilamu, ibi ni ibihe byiza Imana yadushyiriyeho kugira ngo tubashe kubyaza umusaruro cyagiye kigufi dufite cy'imibereho yacu hano ku isi. Kubera yuko hari abantu babayeho muri umma zatubanjirije, babayeho imyaka igihumbi n'irenga. Twebwe n'umwe y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yaravuze ngo a'maru ummati ma bayna 60 ila 70. Intumwa y'Imana yaravuze ngo imibereho y'abantu banjye muri iki gihe, imibereho y'abiki gihe ni hagati y'imyaka 60 na 70. Uwarenzaho ntago bari benshi, ariko abenshi naho ngaho. Nuko ngo iyo geze 60 ukarenzaho ngo buri mu nyongezo. Abandi rero babagaho imyaka 2000. Nimutekereze umuntu wabayeho imyaka 2000 nawe ari umwemeramana mu gihe cye, yarakurikiye ubutumwa bw'intumwa yari iriho, ubwo nawe ni umwemeramana nkatwe. Babonye umwanya uhagije wo gukora ibikorwa byiza bibegereza Imana. Byagorana rero mwe wabayeho imyaka 60 ngo iyo gukora wenda ni guhera kuri 15 hafi, ubwo ufite nka 40 gusa yo gukora ibikorwa bya ibada, bamaze kuba baligh.
urumva uwo muntu ibikorwa yahazaza nerabaho imyaka 2000 cyangwa irenga, nawe ukazana iby'imyaka 40, 30, 20, byagorana kugira ngo muzahiganwe ku munzani. Kubera ko ari igihe kigufi Imana yagishyizemo umugisha wo kugira ngo kidutubukire kibe cyinshi tukibyaza umusaruro, nubwo bwose mu mibare y'imyaka ari igihe gito, ariko ugikoresheje neza wazisanga uruta n'ibikorwa babandi babayeho imyaka myinshi. Kugira ngo dufate urugero mu mibare neza, dufata imyaka 83 n'amezi 4 y'umuntu wabona Laylatul Qadri umwaka umwe gusa inshuro imwe. Hari abantu masha Allah mu minsi 10 ya nyuma ya Ramadhani kumubwira ngo araryama ageze mu gitondo, ibyo ntago bishoboka. Akaba uwo mwitozo awukoze wenda nk'imyaka 20 atajya bireka, ko hari n'abarengeje ubwo mvuze bikeya. Hari nk'umuntu w'umusaza w'imyaka 70 kandi kuva ari umwana agikura ari umusore imyaka 15 20, iyo minsi ya Laylatul Qadri ndavuga ya majoro 10 yisoza ukwezi kwa Ramadan, akaba atajya yapfusha ubusa mu buzima bwe. Ubwo urumva niba amaze imyaka 50 ye akora uwo mwitozo, buri mwaka akaba atahana ingororano z'imyaka 83, urumva yuko mu rwego rw'imibare amaze kubaho imyaka ibihumbi byinshi cyane. Kabone nubwo yaba mu mibare ari mikeya, ariko ni imibereho migufi ariko ifite umugisha. Ni ikibazo gusa cyo kumenya uko twakoresha neza ibihe byiza Imana yadushyiriyeho bigamije gutuma dutubukirwa mu ngororano no mu byiza dukora. Ibyo ngibyo rero ni urubuga Imana yaduhaye, ni amahirwe, ni umwanya mwiza, ahubwo icyangombwa ni ukukoresha neza. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam mu bigaragaza agaciro k'iyi minsi, intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam muri hadithi Aisha radhiyallahu anha aravuga ati: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد مئزره وجد. إنما إيمان صلى الله عليه وسلم muri hadithi ya Aisha Imana mwishimiye yatubwira ngo impamvu iyi hadithi yakiriwe na Aisha. Aisha ni umugore w'intumwa y'Imana, Imana mwishimire, azi imyitwarire y'intumwa y'Imana mu bihe bitandukanye uko yabaga ameze muri iyi minsi nk'umuntu babanaga. Aratubwira ati ngo iyi minsi 10 yageraga yinjiye, intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama yahinduraga imikorere ye, yahinduraga, yongeraga umurava n'imbaraga mu gukora ibikorwa byiza. Hadithi yatubwira ngo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama kana yuhyi al-layl, noneho yarakeshaga akageza mu gitondo, ubundi yagiraga igihe akaryama, ubundi akabyuka agasara. Ariko mu minsi 10 isoza ijoro ryose intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama urumva yabaga yahinduye umuvuno n'inzira yakoragamo ibada. Muri iyi minsi yarakeshaga akageza mu gitondo ari muri ibada. Icya kabiri, ntago ibyo byiza yabyihereranaga wenyine, wa ayqadha ahlahu, yabyutsaga be, mugore be, abagore be n'abana n'abandi bose akababyutsa. Yabaga ashinzwe kugira ngo nabo bifatanye mu gushaka iyo migisha y'ibyiza. Ahya al-layl. Icya gatatu, washadda mizarahu wajad. Intumwa y'Imana ngo yazirikaga igikoyi, wa mukenyero yambaraga, iyo myambaro ya kera. Intumwa y'Imana ngo yarazirikaga igikoyi agakomeza, bishatse kuvuga ngo yongeraga umuravu udasanzwe n'imbaraga. Kuvuga ngo kenyera ukomeze murabizi mu Kinyarwanda, iyo unabwiye ngo kenyera ukomeze nuvuga ngo itegura uko bikwiye, nicyo bishaka kuvuga ngaha. Vuga ngo yari yiteguraga gukoresha biriya bihe mu buryo budasanzwe, ko nabyo byabaga ari ibihe bidasanzwe. Bavandimwe b'Islam, ihangaha harimo ubutumwa bukomeye cyane butubwira ngo idha kana hadha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama fama baluna nahnu. Nibwo ngo wari intumwa y'Imana wakoreshaga izo mbaraga, وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Intumwa y'Imana itari ufite ubwoba bwo kuzajya mu muriro, intumwa y'Imana itari ufite ubwoba bwo kuzahanwa, kuko Imana yamaze kumusezeranya kuzajya mu ijuru. Sayyidu waladi bani Adam, ikiremwa gitagatifu mu bandi bantu bose kuri iyi si. Ariko intumwa y'Imana uko niko yakoraga mu rwego rwo gushimira Imana subhanahu wa ta'ala. We yabikoraga mu rwego rwo gushimira Imana. Noneho ubwo twebwe turasabwa iki rero? Twebwe banyantege nke, twebwe icyo cyizere tutagifite, twebwe dufite ibyaha, twebwe dufite amakosa menshi, biradusaba gukoresha neza
kurenza uretse kutarenza intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, ariko nibura biradusaba kugera ikirenge cyangwa kugerageza kugera ikirenge mu cy'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam.